nakurwanishaho iki ndamubwira nti wandwanishaho atari umuceri na gahunga nti wampa gahunga kuko yamara iminsi nkaruhuka we ngiye kubona mbona baje kunsura banzanira n'umuceri ubwo rero imana ibafashe rwose cyane Yes, Yambi TV official tuvumbuye umusore ahangaha wihebeye na w'ikipe ya Rayon Sports kuva ku nzara z'amano kugera ku musatsi kuva ku kintu cyose afite ni Rayon Sports nawe twifuje kuganira nawe kugira ngo atubwire impamvu abameze uko ameze nyine ko ku bintu byose n'amabara ya Rayon Sports atubwiye ko nyine akunda Rayon Sports byaturutse ubundi Rayon nje kuva nkiri umwana nje niga nko mu kabiri primaire numvaga Rayon ari ikipe ndi ku mutima iteka ryose kuko nababyeyi banje bambwiraga ko ariyo bafana kuva icyo gihe rero ntago nta yindi ikipe nari gufana tari Rayon niyo yageraga yavugaga ngigeze hasi cyane ntago nari kuyiva inyuma abandi barazaga kavuga ati ngo ninyiveho ningire gute ariko nkavuga ati nzayigwa inyuma nishaka izagere kure ariko ikipe yacu igeze kure iri gukora ibintu byiza iri gutwara ibikombe iri guhiga andi makipe ni ikipe y'Imana ngiye mbona ibintu byose ikora ari ibintu by'Imana kuko ntago igijya hasi ndashaka ko ikipe yacu igera ku rwego mpuzamahanga bakajya bumva u Rwanda bakumva Rayon ahubwo ku buryo n'abakinnyi bazayo ba Rayon aribo bantu bazajya umutoza w'igihugu w'Amavubi azajya ashakamo abantu benshi cyane bakajya gukinira ikipe y'igihugu kuko Rayon ifite amateka umuntu wakunze Rayon Sports ukaba uyu munsi uri kwibwira cyangwa se uri guha ubutumwa abafana n'abandi bose batayifana ngaho basuhuze unababwire amazina yawe noneho abareyo yes oye abareyo oye nitwa Rukundo Jean Bosco wakuna kuta professor wo gufana ubundi nje ubundi nitwa Bosco nkaba wacari ngeruka ari kubunga ubu nkaba nagiye gusura umukecuru wanje muri Gashora ubundi muri Bugesera ni ngeruka kagari ka Gihembe mudugudu wa Nyakariba nkaba nagiye gusura umukecuru wanje Gashora muri Biryogo nkaba ariho ubu ngubu mpagaze nkaba mungiza amahirwe yo kongera kubona ku buryo nabwira abafana benshi kurenza uko ngiye byaga mu mutima wanjye ndumva noneho namwe muri kunyumva munandeba ibyishimo byanjye murabona furari nubwo banci 5000 ngomba kuyambara igare navuze ati yebana ahubwo ya namama sera hose mu kiremo y'ubururu n'umweru ni ikintu cy'ambere ubwo rero murumva abare yo ko tugomba ikipe yacu ni ikipe y'Imana ni ikipe y'abanyarwanda tugomba kuyigwa inyuma eba nta byishye wenda uwakureba nyine wambaye furari wambaye imyenda yo nisanzwe nyine ariko igare ufite byo n'udutambaro twose ukoresha ndabona ari ubururu n'umweru ibi bintu byaje bite kucyumva ko ibintu byose ugomba kubisiga amabara n'ugukunda Rayon gusa cyangwa hari ikindi n'ugukunda Rayon kuko aya ni myenda myinshi ngiye mfite ubururu n'umweru ubundi ngiye na majezi menshi nkunda kuyambara n'ubururu n'umweru nta bindi gari ikintu cyose cye kindi ku mutima numva ubururu n'umweru ubundi Rayon ni ikipe irakubitira shwanya gusa nta bintu byinshi eban utafana Rayon se ubundi yafana iyihe kipe umuntu ukunda Rayon ni ikishima ni kinenga ikipe icyo nyishima icyambere nuko ubu ngubu isigaye iri ikipe nziza cyane isigaye itwara ibikombe isigaye ari ikipe za mu makipe ya mbere kandi cyo ikindi shimira Rayon nuko ari ikipe ubu ngubu impora ku mutima kandi cyuzuye ku mutima gisesekara ku munwa ibyishimo byose ibyishimo mu kibuga ni ibitego nk'ejo AS Kigali kubitwaye banumvaga abyishimo bindenze ahubwo gye na rwose naraye mu kirere numvaga icyo kindi na nengare yo ndumva ntacyo na inengera kuko ntago nashira ikintu ngiye no kukinenga ntibibaho nari cyo nayinenga wayinenga yuko igushimisha cyane birenze urugero cyo ndakinenga ahubwo irashimisha cyane ahubwo birenga urugero nkumva ariko nibyo byishimo byanye kuko wishimye niko kuramba numva ahubwo uzagishimisha buri munsi nyinengera icyo gishimisha buri munsi okay hano mu karere ka Bugesera nk'abafana ba Rayon Sports hari umusaza koze tugana n'uwicaye hari inyuma ariko muze yigira hino nawe tuganiraho gatoya ariko nawe tumuzane mu kiganiro muganire muri kumwe hari byo ushaka kubabaza agatebe n'ushaka kugasiga turaganira duhagaze uze hano muganire ngira ngo uyu musaza n'umwe twaze tuganira aba bose n'aba Rayon uyu nawe namusanze ahangaha muze we n'uyu musore ubundi busanzwe mugira ahantu musanzwe muhurira hano mu karere ka Bugesera nk'abafana ba Rayon
mugahura cyangwa se wa musore we haraho muhuru umusaza atagera utubwire oya uyu nguyu mubona ndi hano kuko guhura twari kujya duhurira mu kibuga none nari ntarajya nari narananiwe eh nihumba naramubonye eh uretse ko yaje hano iwacu nyine twegeranye eh tubonana eh nkubu tukaganira tukaganira eh akambaza nkamusubiza eh ukore yiteye hanyuma wa musore we wowe wende uyu ni umusaza arashaje wenda akunda ryo ariko ntabwo n'uburyo wenda ahura nabandi wowe nk'umufana warayo harahantu mufite muhurira ubusanzwe mukaganira eh bundi yo ndi Kigali keshi nagiye nko ngugufana mpura na makrebe yaho ariko muri ngeruka mu kagari mbamo hari abantu bafana benshi ndashaka kubegeranya nkabashira hantu ubundi kuburyo tuzatumira nabayobozi bo hejuru tukadutera inkunga tukagira uburyo tuzatugera ku kibuga bitworoheye ndashaka mfite karabu yanjye niyo niyaho ngaho muri uwo murenge ariko ntagerageje igihe cyo kumenyekana cyane ariko ni reyo ubwayo yoreyo yagize n'ikibazo kagira ikipe ikora mu maso babaguye bagira ngo bapfushije umuntu ubundi ni nko gupfusha umuntu twese tuba turi hasi ubwo rero abo bantu shaka kuzabegeranya nkabashyira ahantu twese tugashinga karabu ubundi tukajya tugera n'ikintu twitanga tugatera ikipe yacu inkunga mu byo bikorwa byabyo byose dukora buri munsi ndivuga ngo ni ibintu muri gutangira mubona yuko bikenewe ariko nta murongo uhamye byari bifite cyane ku buryo mushobora kubikora mu buryo buhoraho muri kubitangira eh abafana baherekera barafana ahubwo ikintu turi gutangira no kugera ngo dushinge karabu yacu ikomere menyekane mu rwego rwo hejuru ubundi twaye abafana bo baraba ni benshi cyane ni benshi bo tuba turi kumwe turegerana ikipe yacu tukayifana twagira amahirwe yo kugera ku kibuga tukagera ku masitade tukajyayo ahantu hose tugatera inkunga ikipe yacu mu bitekerezo no kuyifana ebana nico ikindi nuko dushaka no kuzashinga karabu tukajya tugira umuryango tubarizwamo tukahita ni izina ariko izina nta rindi ni karabu gikundiro nta yindi rwose hanyuma muze wowe nk'umuntu wakiniye Rayon Sports uyu ni umufana wa Rayon Sports muri kumwe nawe ngo uri umufana wawe nyine ariko waranayikiniye by'umwihariko wowe ufite amateka yihariye Rayon Sports ubundi nihe ubona ari he hazaza hayo ukurikije igihe imaze mu myaka iri imbere ubona bizabyifashe bite ni ikipe ubona izahoraho ni ikipe izagereka kazima nk'izindi zikazima zikagenda ubibona ute ntabwo izazima icyo nyishimira nararuye ico bundi ndeba abana bayikinamo nanubu nabakina abana bakinira ino hano bahora bambwira ngo nzagiye kubereka Rayon Sports abana batoya ntabwo Rayon Sports izazima nabari mu kibugo yubabona ubona ari abasore gusa kuvuga ngo nababyiruka bose Rayon Sports niko muti nababyiruka bose Rayon Sports barayikunze hari ubwo bakinira hariya nkanyaruka umureyo jewe hafi ya bose baranambwiye bati uzadusabira umupira abareyo ngo gukina ubwo abareyo mu byumva abantu ngo bakina umupira wo gukina ubwo ngubwo akose mwebwe muri abasore muzawishaka twebwe umupira tuba tuyifite rwose tugomba no kwishakamo ubushobozi tukajya ku kibuga n'ubundi biba bihari tuba tuyifite ebana ikipe tuzishakamo ubushobozi bushoboka kuko ikituri ku mutima ni ikipe tugomba no gushakamo ubushobozi bwacu mu bikorwa bya buri munsi ubushobozi tuzabushaka hanyuma hari ikibazo twari tubaje uyu musaza nyine tumaze ejo hazaza h'ikipe agize ko atubwira we nk'umuntu w'umujene ufana Rayon Sports uyikunda ubone ejo hazaza hariyo sport ni hehe dusanzwe dufite amakipe yagiye azarazima aragenda ese Rayon Sports ubona ari ikipe twiteze mu myaka iri imbere ko izahora higakomeza cyangwa ikipe izahoraho kuko yahozeho yonje hano nkankegera umusaza nkamubwira ati se musaza ikipe warayikiniye nubira cyariho urabona umbwira ibyare yakambwira kahera hasa akambwira amateka akambwira ukuntu yagiraga umurava n'ubu ngubu ari wifite ikipe ntako izigera izima izahoraho ibihe byose twe tuzagenda abana bacu bongere baze n'umwana wanjye nzamubwira ati jufana reyo nunyumvira mwana wanjye mu murage ni reyo nta yindi
birazwi mu mateka yayo rero ejo hazaza hareyo izagumaho kandi zahoraho ntago izigera izima kugeza igihe sizabirangiza zagumaho no kuvuga ngo ubusanzwe se mufite amakarita nk'abakinyi ba Rayon abo wenda ababa muri za Kigali no mutundi duce dutandukanye usanga bagenda bagira amakarita ese murayafite ese iyo mutaye afite abayashaka muyabona gute cyangwa se nizembogamizi muhora nazo mu kuyabona bimeze gute mbese twereke ibibazo bihari uko mwihuza n'ikipe yanyu ikipe yacu ubu ngubu abantu turi mu bintu za muhantu hajyanye n'icyaro aho tupfa kubona amakarita ariko amakarita utuyashatse twegera abantu amakarita benshi tuba tuyafite ariko abandi ntagaraba menshi ku buryo wajye ugenda uhereza abantu amakarita bayashaka kuko ndumva yuko n'igihe tuzaba umuntu azaba twe dukora umuganda buri kwezi usoza twe tuba dushaka kugera ngo umuganda urangiye inama irangiye y'abayobozi duhite dushyiraho nk'ikipe yacu murari niturangiza amakarita abayashaka duhite tuyabahereza rwose izo mbogamizi nizo abantu benshi ugenda batubwira iyo turi nko ku muganda twunamye turi ku gikorwa usanga abantu twunamye bari kubatireyo ese ubu tuzabona amakarita gute nkatwe tuba turi mu byaro kugira ngo tujye tugira ikintu dutera inkunga ikipe yacu ubwo iyo biba imbogamizi cyane kuko ntago birajya bigera ahantu mu cyaro hasi ikindi ni ukugira ngo twegerane baduhe umwanya bareyo tujye tugira tugera igihe dusabane twegerane tuba tubishaka ariko ugasanga turabatse abareyo duhishyize hamwe tukagira igihe cy'abareyo bavuga wenda ariko ikintu reyo tuzahora tuyivuga mu mitima izahora irimo mu bikorwa muki izahora turi mu mutima ntago zigereka hanyuma ni iki wasaba ukurikije izo mbagamizi mufite umaze kuvuga ni iki wasaba ubuyobozi bwa Rayon Sports by'umwihariko ubuyobozi begereye nk'ababishinzwe wenda ku rwego rw'akarere cyangwa se rw'intara y'uburasirazuba ni iki wasaba nyine ubuyobozi bwa Rayon Sports njyewe ubuyobozi bwa Rayon Sports ikintu nabusaba ni ukugira ngo nkanjye ubifite ku mutima byiza cyane duhure ba ngire ukuntu twabonana nomero yanjye nahitana nayitanga hayo ubuyobozi bwa Rayon Sports ni 0788 91 92 63 iyo ni nomero yanjye rwose ikintu nshaka kuzahura n'abayobozi ba Rayon kugira ngo badufashe abantu bafite ikipe yabo bere kujya bavuga ku kibuga bare kujya bavuga mu cyaro gusa ngo bibaheme mu mutima ahubwo begere n'ahantu babigaragariza bigahagire n'ahantu biboneka agere n'ahantu bigera kugira ngo ikipe yacu ihore ari ikipe abafana baravuga ngo abafana ngo hafi ya bose abafana hafi ya bose nabareyo nuko hari abantu baba bari hasi batagira ahantu babivugira batagira ahantu byumvikanira ariko baba bari hasi ba ikipe yabo baba bayifite ku mutima iyo kintu nakwisabira ubuyobozi bwa Rayon nuko twabagira ukuntu twabonana bakadusunika kugira ngo tubone ukuntu tuzajya abo hasi abo basaza benshi abasaza bakuze ibikwerere urubyiruko abanyeshuri abantu barangije bose ni Rayon ariko usanga abantu bari mu nce z'ibyaro ntaho bahurira nabo bayobozi ubwo rero abafite ubuyobozi muri Rayon Sports abafite ubura n'ikipe ya Rayon Sports mwabyumvise abafana banyu mu cyaro barahari biteguye kuba bashaka nayo makarita barayakeneye bakeneye no gutanga ubwo niyo misanzu byose bagashyigira ikipe tukayitanga bagashyigira ikipe ariko ntago ari kubona uburyo buhoraho bunoze bagomba kubikoramo ubwo rero mu bitekerezo murebe ariko aba basaza bari ahangaha uyu musore uri ahangaha aba bose ni ikipe ni umutungo wa Rayon niwo mutungo wa mbere yifite n'abantu n'abafana murakoze rero ubwo wasezera abanyarwanda kabwira ijambo ryanyu abafana ba Rayon oye barabizi cyane gikundiro ni Rayon barayizi Rayon Sports ihangamura ibihangange ikabikura ikabishyira hasi ni gikundiro ni ruhamya nkakira kubitera shwanyaguza ikintu nabasezera abafana ebana turi kumwe kabisa dufutugwe inyuma y'ikipe yacu gikundiro ebana mugira amahoro y'Imana kandi ni Rayon twese tugubwe neza gikundiro cyacu hora n'Imana nze nawe gira hino wongera usesera ba Rayon Abarayo ndabashimye cyane mana yanjye icya mbere nabashimiye nari nibagiye kubabwira nuko mwambujije gusubira mu gishanga guca inshuro ya buri munsi ntacyo mwarakoze mana yanjye
Imana izabamfashirize nanjye kandi turi kumwe. Nandi makuru duhaye tutari twamenye. Bakubujije gucishura ubwo turabihinduye tujye gukomeza. Bakubujije gucincura ngo bigende bite kandi byo byari bigutunze. Bashaka kuzaya bagutunga se? Oya ntabwo ari ukuntunga nibyo banzaniye. Ibyo banzaniye ndamara icyumweru nduhuka. Okay. Ngo barakuruhuye ari byo kurya bagohaye uyu munsi wize yuko uzamara nk'ukwezi cyangwa se ibyumweru utari kujya gucishura mu gishanga. Nduhuka ni nayo mpamvu munsanga imuhira uriya mugabo ukuriye abareye mu Bugesera yaje kunsura asanga nagiye gucinshura mu kabande mana arambwira ati nzagaruka arongera aragaruka icyo namushimiye rero nuko yambajije ati nagurwanishaho iki ndamubwira nti wandwanishaho atari umuceri na gahunga nti wampa gahunga kuko yamara iminsi nkaruhuka we ngiye kubona mbona baje kunsura banzanira n'umuceri ubwo rero imana ibafashe rwose cyane cyane ahako se muze ubundi ugira telefone oya aravura iki ubwo telefone ntayo mfite nubwo gutuma yavuganaga n'umuhungu wanjye kuko yarambutse hano arahamusanga ahitamu amubwira ati nzakubwira aza kumuhamagara amubwira ngo singira honje yese ubu ngubu habonetse nk'umureyo nk'umufana wayo ugwa telefone ubundi wabushobora kuyikoresha nabishobora nabashobora kuyikoresha bayinyigisha cyane cyane bayinyigisha nkayimenya ijambo rya nyuma kubareyo basezeyeho iri ubundi niba giraho bakina nkabona intege nzajya nza kubareba ninzibura nzabareberaho bari nuko muri televiziyo badakunze kuboneka sinzi uko bimeze indi mipira turayibona ariko bo ntabwo bazaho mpora mbibaza hariya rwose rero kuri gukina mwashyizemo akada nk'ubejo nari igice cya kabiri numvise igice cya kabiri ihita izima telefone ubwo cyakora byari byiza nta yande niyo umugabo hariya ku kibahima umucuruzi narahise ndayumva rwose ndawumva kuva ubwo ndicara bigezeho rero biza kuzima bizimye ndabona ndataha abafana ba Rayon ubuyobozi bwa Rayon Sport uyu musaza we nzi ko ari umuntu mwamukeneye ubwo rero mukwiye kumuba hafi njye niko mbitekereza niyo telefone mukayimushakira nyine nk'umuntu wakeneye Rayon Sport kuva kera kose ufite amateka akomeye naba Rayon Sport rero twari turi kumwe nyine n'abafana ba Rayon ubwo ngubwo murakoze cyane ubwo ndumva abapepera bakabasezera ubundi tukagenda ewa na Rayon yes ewa na turabemera mwabyumvise rero murakoze murakarama mugire umunsi mwiza